hano rero bagiye kuvuga ikibazo kihe amafaranga kuyabona bisanzwe ari ikibazo gikomeye. Uyu amafaranga yaravuna noneho muri iki gihe cya covid bwo kuyabona noneho sinzi uko nibuze kubyina. none yari n'amafaranga wabonye wavugiye nk'aya ngaya yawe aya yo noneho wavuga wa mugani oroze hakiri abadirecteur hariya yaba ari umubyeyi wambura umubyeyi ujya kwambura minerivare y'umwana reka none umwana bakaba bizi ko wambuye minerivare uramurera reka nkubwire ijambo rimwe cyangwa uribandi ubundi hari ibintu bibiri utagomba kwambura uzi ko umwana bazi kuri ibandi bwaho agakona kagendana agira ati ngo ni bari y'icyo ubundi ko babaye umwarimu burya kajya gakoni ni nka komanda nawe waragendanaga nta ruswa urumva icya gatatu ariko twagera kuri cya kindi ubutaka buri can see imfura yacu reka nizere ko amahose mugoye neza uyu munsi rero tukaba turi kuwa kane ngo ni kuwa gatanu w'isabato bya nawe nyamenya kwibara ngewe nta nubwo wanabimenya kutabizi se twongeye nawe ngengwa n'iminsi n'ibyo yigenga some ibyawe rero tugende bimeze bite hari ikintu cyavuzwe mu bantu bavuga bati muri uku kurwanya covid-19 ndetse n'ikwirakwira ryayo leta yahagaritse ibikorwa bitandukanye harimo n'amashuri ariko iza gutangaza ko amashuri azafungura mu kwa 9 kugeza ubu nicyo gihari kereka hagize izindi mpinduka zibaho wenda yakwigizwa hirya ariko still banatangije mu kwa 9 bisobanuye ko byagira impact kuri calendrier y'amashuri ko yarasanga ameze yahita isubira kwa kundi musenyeri bishakaga niko mbitekereza kuko uko biri kose nitangira mu kwa 9 ngo amashuri azarangira ryari mu kwa 7 izahita ijya kuri ya gahunda n'ubundi musenyeri yavugiraga ese iyo gahunda izakomeza gutyo cyangwa se ikomeje gutyo ukurikije uko abantu babiganira usanga byari byiza ikindi kirimo burya ababyeyi twebwe gutangira amashuri umwaka w'amashuri mu kwa mbere biravuna pe ku bintu bijyanye n'amafaranga cyane noneho n'abantu abahanga mu byo imyigishirize ndetse no kwiga bavuga ko rwa ruzuba rwo muki iriya mpeshyi mu impeshyi rwa ruzuba kurwigaho burya ngo ntabwo biri professional nk'uko abantu bajya bivuga anyway ngo rero uko biri kose uko byagenda kose ntekereza sinzi still covid ikiri menace ku bantu ubwo twavugira ko ari umwaka uri total uri blush nuvuga buriya wasomeye urupapuro mwibahashe icyambere nagiye kubaza niba nawe ubona koko ko umwaka w'amashuri ushobora kuba ugiye gufata ya gahunda ya kera aho watangiraga mu kwezi kwa 9 ndabibona mu buryo bubiri uburyo bwa mbere covid 19 itakiri menace ku banyarwanda yaba ari foruma yaba yikoze automatically ariko ikiri menace haracari espace ko wanakomeza ugakomeza uko wari umeze umwaka tukabara yuko wapaye impfabusa ku buryo buri total wakongera ugatangira mu kwa mbere noneho hari ikindi kintu ariko icyo gihe rero nabyo bifite ingaruka cyane cyane kwirangamimerere y'umuntu mu gihe haba ari mu kwaka akazi n'ibisabwa kugira ngo umuntu abe yahabwa inshingano runaka urugero niba bavuga bati abantu bagomba kujya kwitabira amakosi za gisirikare ari abantu batarengeje imyaka 23 kandi imyaka 23 ukaba ufite wenda diplome ya secondaire certificate ya secondaire noneho uko bivuga mugani noneho wenda muri icyo gihe uzasanga umuntu yaragize rotari y'umwaka umwe ese ibi bintu yikubite muri 24 imyaka ye ariko nyamara uku gukererwa nta ruhare yabigizemo byaratewe n'ibihe bya covid sinzi n'ibi bintu wenda abashinzwe irangamimerere bazabinota ku buryo umuntu avuga ati umuntu wese niba ari mu ishuri muri icyo gihe kuko biragaragara akavuga ati umwaka umwe uzajya uvanwaho utabarwa kubera kerewe kubera covid hariya zaba ari mu ihurizo rikomeye batukubereye tuvuge nk'ubwo dutanze urugero wenda mu gisirikare ko ariko kabaza k'amatsiko covid igiye kuza kaminuza yari yicaye amezi angahe 6 yongereho umwaka subhanallah ubwo twe dutanze urugero ku gisirikare kuko niho tujya tubona nabo bati kuba atarengeje imyaka 23
kuba afite wenda afite impamyabumenyi ya segonderi wenda y'amashuri 6 yisumbuye. Izo ni kondisiyo zigenda zishyirwaho. Noneho tugasanga nagira iyo rotari wenda zagize 24 kandi yumvagamo ko nawe ashaka gukorera igihugu mu gisirikare. Noneho ikibazo kizazamo cyihurizo rero, bashaka ko barashyizeho imyaka 23 bavuga bati umusirikare wenda dukurikije imyaka yakwiye gukorera igihugu imyaka iyi n'iyi mbere yuko asezererwa mu gisirikare mu cyubahiro. Nibongera uwo mwaka umwe bivuze ko azakorera igihugu imyaka mike ugereranije n'iyo bumvaga yakorera igihugu. Ntekereza yuko byose biterwa, ntekereza ko umwaka umwe bigaragara ko atari ugutirisha, atari tirisheri, nta tirisheri bya kinyafurika irimo, ari ibintu byabaye kubera impamvu. Ntekereza ko ntacyo watwara ko mutabaruka ati 57 urebye performance ye izaba ari imwe nka mutabaruka ati 56. Uwitegereje usanga itandukanye, ubundi imbaraga ziba zikiri izo umwaka umwe atari ibirwara abarwaye byakugondoje, ubundi umuntu byatewe n'ibisindisha wanyweye, difference bari zero. Aha, noneho umva ikindi kibazo gihari rero, iyo bemeje ku mwaka ubaye imfabusa, bivuga ko ibyo watanze nabyo bibaye imfabusa. Ibyo wize ntabwo ari imfabusa ko ubumenyi ntibuvaho, kuko nugaruka uzongera ibitangire noneho bimenye neza. Ariko amafaranga we biba bikaze. Absolument. Hano rero bagiye kuvuga ikibazo amafaranga kuyabona bisanzwe ari ikibazo gikomeye. Uyu amafaranga yaravuna, noneho muri iki gihe cya covid bwo kuyabona noneho sinzi uko nibuze kubyina. None yari n'amafaranga wabonye wavugiye nk'aya ngaya yawe, aya yo noneho wavuga wa mugani roze hasi abadirecteur hariya n'impande ariko burya nayo umwarimu nawe yavugiye. Mwarimu nabo yaraguwe, amafaranga ye bari ndyankuri yahagaze yunamye hejuru aho ngaho, agakona kagendana agira ati ngo bari y'icyo bundi ko babaye umwarimu. Burya kajya gakoni ni nka komanda. Nawe waragendanaga? Yarigishe muri segonderi nta nkoni zibayo. Nta nkoni zigendanwa. Dukomeze. Ariko kugendana ka irate cyangwa iregle ntabwo cyo bitwaye. Kugendana irate yo ni kuko nuzabaga ari segonderi ntibivuze ko umwana witwaraga nabi yanga kwandika ibyo bitashobora gukubita no kuri izo ntoki wenda ntuzivuna, ariko ukavuga uti jya wandika neza cyangwa ujye ugira ute. Kandi burya akantu mukubitiye ku ntoki ahita avuga ati ni kagisana nagize ngo cyangwa bakabirindira gutya ubutaha ntabwo akica. Rero icyo kintu cy'amafaranga takomeje kuba umwarimu, icyo kintu cy'amafaranga cyumvute. Antekereza ko cy'amafaranga byo ni ibintu bidashoboka, nta nubwo wanabihindura, byanze bikunze zatangwa. Sibyo bizatuvuna ariko tuzabikora. Ubwo rero kujya kuvuga ngo urumva, ariko urebye nk'igihembwe bari bagiye kujya mu bizamini 80 hafi 90% y'igihembwe byari byakozwe. Ayo mafaranga agiye navuga yuko rwose hari n'ikindi kintu bakubona si ukwerekwa, ariko ndimo kubona abana benshi bahindura ibigo. Utigute hari ababyeyi batari barishyuye, abo bawe profetiye, abo bara professor rwose, abo ibigo by'amashuri ubu bibari nabi, birimo kubandikira ayo mafaranga uko umwana wawe yarize. Kwiga ko abana barize pe, icyaburaga ni isuzuma. Sibyo ku rwego runaka yo navuga njye ari amafaranga yarakonsoma uko byakabaye bigenda. Ibyabayeho ntibyatugwiririye twese, ibizamini ntibyakorwa, n'ikizamini gusa kitakozwe. Urebe none ubwo umubyeyi bari kwiga ko amashuri yahagaze, ibizamini bigomba gutangira gukorwa mu cyumweru gitaha cyane. Ubwo rero bigaragara yuko ibyo bisigaye no gusuzuma, naho kwigisha byo abana barigishije. Ni ukuvuga ngo batanze minerivare, barayitanze, abatarayitanze uw'inyangamugayo azayitanga. Uw'inyangamugayo birakomeye kuko inyangamugayo ku mafaranga naje kubona burya ari nkeya. Birakwiriye yuko ayo mafaranga atangwa, uw'inyangamugayo ayatange. Utari inyangamugayo ni nka wa wundi ujya mu nzu yabona bagiye kumwishyuza akimbuka nijoro, azatwara umwana ahandi, azafata umwana amujyana ahandi. Ariko byibuze reka nsabe noneho kugira ngo turengere ibigo by'amashuri, kugira ngo umwana yakirwe mu kindi kigo kuko batakoze ibizamini, mu musabe yuko yazana urwandiko recommendation letter ivuye ku kigo yigagaho, maze turebe ko bazambura. Prive niba mushaka guteza imbere ubuguruguru nimukomeze ibyo bintu, ariko niba mushaka guca
umuco mubi w'ubusambo wo kwambura ntimuzakire umwana n'umwe adafite iretire ya rekomandasiyo y'ikigo yigagaho mbere na mbere ko atari ikirara, ko atasabitswe n'ibiyobyabwenge n'ibindi nk'ibyo ngibyo kugira ngo bayimuhe iyo retire. kandi ikaba isinywaho n'umuyobozi w'ikigo cyangwa perefede yaturutse muri perefegitura harya kwa prefet des études maze turebe ko abambura bazambura prive maze zikureshya reka da zaratangiye bati twe turaha tumeze gutya abana muzaza ntabwo bizabikora ibyo ngibyo ko ndabona ntayirampa publicité bose bagiye kuza buriya nibagire vuba ahubwo ya mashuri tujya tuvugana bite bya mugire vuba tubwire abana bazi shaka umusaseredoti shaka umusaseredoti Riviera bite ko mbona mutari mukumbwira mutari kubuje ntimuziga ntabwo muziga monfo bite riko bimeze hanyuma hari ikindi kintu naje kubona sinzi niba ariko uwo mubyeyi nawe yaba ari umubyeyi wambura umubyeyi ujya kwambura minerivare y'umwana none umwana bakaba bizi ko wambuye minerivare uramurera reka nkubwire ijambo rimwe cyangwa uri ibandi ubundi hari ibintu bibiri utagomba kwambura uzi ko umwana bazi kuri ibandi hari ibintu bya mbere utakabaye wambura ntiwakabaye wambura minerivare sibyo uri umubyeyi. icya kabiri ntabwo wakabaye wambura ibitaro uzi ko wivuje. ikindi cya gatatu ntiwakabaye wambura resitora uzi ko uzajyayo kurya kuko nusubiraho kurya bazavuga ati ayo wambuye niyo twari guhahisha urarya iki absolument. mbere yuko nkubaza kuri iriya ngwate kuri iriya ingurane ikwiye n'igihe gikwiriye hari nshaka kujyanije impamvu imvuga ijambo ingwate ntabwo ari ukurirwaho gusa. hari inkuru yanditswe ku kinyamakuru Kigali Today kibaza asubiza no muntu kandi ni umuntu w'ingira akamaro yihanganira kabisa mu Nyakazi. sawa ndatsoje ndakomeza iyo nishimye burya uzajya umenya ko harimo ibintu byiza bihahika dukomeze. hari inkuru yanditswe ku kinyamakuru Kigali Today nzi ko nzayikubazaho umunsi nari kuyikubaza tugira abatumirwa ariko iracyari nshyashya. hari sako zaka abakozi bazo ingwate kubera impungenge zo kwibwa amafaranga. akumiro nta muvunja ngo bakora kumvise neza baka abakozi babo ingwate sako zaka abakozi bazo ingwate kubera impungenge zo kwibwa amafaranga. kabiremo gatoya ibyo bintu koko buretse gato mbere ko nanyura muraza kwenyuriramo kuko ubwabyo ni ibintu bidafite bihuriye n'imitangire y'akazi mu Rwanda. ubu se mutabaruka nkubaze ijambo rimwe umukameramani wa hano azatanga ingwate kuko ashobora kuzamena kamera kuyiba za verisa ubundi hari amategeko hari amategeko abariho icyo bita internal rules and regulations ku bijyanye na vandalism n'izindi risike zose zishobora kubera mu kazi uburyo zikemurwa n'uburyo bikorwa. ariko ntabwo wavuga ngo urazana ingwate ngo cyangwa tuzafatira umushahara wawe nka kosiyo w'ukwezi kumwe. nta n'ubwo ukwiye kubuzana umukozi umukeka niyo mpamvu ntekereza yuko rimwe na rimwe wa mugani hari igihe abantu badashobora gutanga umusaruro bitewe na human resource structure. uzanye umukozi muri banke icya mbere na mbere yuko atangiye akazi uramukekaho ubujura. uwo muntu ukekaho ubujura aretse kumuha akazi. umva uko bimeze hano bagira bati abakozi bazimwe muri sako zo mu karere ka Musanze basanga hakwiye kugira igikorwa kugira ngo ingwate basabwa na sako bakorera zihagarikwe kuko hari ingaruka nyinshi bagiraho zirimo no kuba hari abashobora gutakaza akazi mu gihe badatanze iyo ngwate. iyi ngwate igizwe n'icyangombwa cy'umutungo utimukanwa bazashyira akadomo ubwo ni ubujura ni n'ubwambuzi bushukashukana. komeza. igizwe n'icyangombwa cy'umutungo utimukanwa uba ushobora gufatirwa mu gihe nyiri kwitanga bigaragaye ko yibye amafaranga ya sako. aramutse atagifite ntiyabona akazi. hari benshi batanakigira icyo batajya n'ubutaka. ubu se umuntu adafite ubutaka abura akazi muri benshi cyane batagira ubutaka rwose. abakozi bazwi muri sako zo mu karere ka Musanze zigaragaramo iyi mikorere bagaragaza ko gusabwa izi ngwate bibagora kuzibona kuko nk'abatagira imitungo bibasaba gushaka abishingizi naho abafite amahirwe yo kugira izo ngwate ku giti cyabo bikabavutsa uburenganzira bwo kuba batabona uko basaba inguzanyo mu gihe badafite indi mitungo batatanzeho ingwate.
banza nushaka kurekera aho ngaho Mutabaruka urakoze cyane Mutabaruka tubanze twibaze ibi bintu iyo umuntu akoresheje umuntu afite icyo bita mistrust ubwabyo akazi kaba kapfuye utamwizeye. icya kabiri ntekereza yuko ari inshingano za sako cyangwa any other sector gutanga ubumenyi mu bakozi bayo kugira ngo imigendekere y'akazi igende neza. Noneho reka tufate urugero, ntazi icyangombwa cyanjye, wenda biranashoboka yuko banampimbira ko sako igakora ibintu by'ubuguruguru ikambeshya ko nayibye, ikavuga iti biragaragara ko wahombye, icyangombwa cyawe cy'ubutaka turajya guteza ubutaka bwawe. Ibi ubwabyo byateza ibibazo bikomeye cyane, ariko igikomeye kurusha ibindi ni ukwima amahirwe abantu bashaka akazi kandi babishoboye, babifitiye ubumenyi kuko badafitiye imitungo. Ibi rero ndatekereza yuko ari beneri, ari RCA, RCA ikigo cy'amakoperative na beneri, yewe na minisiteri ifite abakozi n'umurimo mu nshingano zayo. Ibi bintu bakwiriye kubyamaganira kure. Ariko icyo nzi cyo, yewe n'urwego rw'umuvunyi, kuko aka ni akarengane, bantu muzi yuko mukora izo sako z'abakozi ibyo bintu nk'ibyo by'ubwesikoro, kuko mbina byita ubwesikoro. Ari nta banki n'imwe mu Rwanda ijya koresha abakozi ngo isabe imitungo yabo. Byaranyirwa nabyumva giye. Ibi ngibi ni ishyano, ni ishyano rwose, ni ishyano mu Rwanda. Njye nibwo nabyumva. Ni muveyo mwese tubakire randevu ku muvunyi, cyangwa urwego rw'umuvunyi meme na RIB ijyeyo, kuko ibi ntabwo ari byo. Ahubwo bamugani RIB ikwiye kujya. RIB ni ibijyamo ibi bintu se wambwira gute? Ubu ni nk'ubwambuzi bushukashukana, kuko abantu bari mu bibazo babona yuko bakeneye akazi, bakaza bakavuga bati murabizi kugira ngo tubahe akazi. Ibi ni nkarambere mukuri kw'Imana. Ubundi ni rambere ngi nguzana icyangombwa cy'umutungo wawe kugira ngo tugwe akazi. What the hell is that? No akazi ni inguzanyo. Buriya hari mwana we nje ndumiwe. Reka ubwo hari wenda abantu bazagenda batubwira ibyo ari byo hari. Njye narabisomye ese nk'ikigo giha umushoferi akazi ko gutwara imodoka, bakamuha imodoka ya miliyoni 20-30 akajya yigendana rwose nta wundi muntu bari kumwe, we wamwizera ute? Noneho wafata abana be n'umugore we n'imitungo ye yose. Ubwo wenda byajya kumera nka ya entreprise yabagamo, entreprise ya Runiga yitwaga SA, aho kugira ngo uhabwe akazi wagomba kuba wazana umugore wawe kugira ngo agusinyire, kandi byanze bikunze boss akaba agomba kumugera igihe cyose kugira ngo amenye amakuru y'ibyawe. Akajya kumugera ntabwo bose iryo tangazo naryumvise. Bazaragiza bakugize nk'urya muntu twabonye amashusho acicikana ntamenye ngo nayafatiwe. Buriya batemaguye amaboko bakamugira gute? Ntabwo yabonye yakoze iki? Bamufatanye n'umugore w'abandi atari point. Ejo bundi amashusho gukwirakwira ubu ngubu nuko kugeza ubu ntawe baje kusobanura aho yavuye. Ariko bigaragaza umudamu n'umugabo, bamukora akacika akaboko, ariko ntabwo ari byo. Banamushushanyaho umugongo ahantu hose, bigaragara ko yicaye mu bitaro. Hari hehe aho ngaho? Byara kugeza ubuzinzi ngo ni hehe? Ari n'abavuga ngo ni Nyagatare. Ushaka kuba na Zimbabwe wenda cyangwa Mara. Abo bantu ko bavuga ni za Nyagatare. Ariko n'amashusho atari meza, reka uyanyereka. Kwereka udahaguruka. Gumana amashusho yawe. Gumana amashusho yawe ntaguta mu kiganiro. Kuko nahita mpaguruka nkahita ngahita wigendera. Nuko hanyuma ubwo ibyo tubivuzeho nabyo ni ibintu abantu bagomba kuvugaho, ntabwo byadenga gutya. Yes. Mukanya nabwo ndaza kubaza kungurane kwe n'igihe gikwiriye cyo kwitanga. Hari inkuru twabonye kuri TV1 yanatambutse ku makuru ya Radio 1, abantu bo muri Nyarugenge bavuga ahantu bakuwe, bakanavuga ko uwari meya Nzaramba yababwiye ko bagomba guhabwa ingurane mu gihe cyihuse, ubundi bakajya kwikomereza ubuzima ahandi. Ariko umwaka urihiritse, ntaho bari, bo baravuga bati turi gusembera. Numvisemo umukecuru uvuga ko ajya kugangika. Abakecuru bari bati ndagangitse. Ubundi kugangika urabizi icyo ari cyo? Kugangika ni nko kujya munsi y'imigano twabonye ejo bundi. Ukagangika. Ariko hari abantu bahamagaye hano, ndumva hari itorero bashaka kugira ngo babafashe kububakira niba bafite ubutaka n'ibindi. Kubakira nde? Babakobwa twabonye impunuza. Numvise rwose ejo nomero zabo nabahaye nomero za Ngabirano. Ubwo bari ni abahuza se
na gitifu nyine bahura na gitifu Alfred bareba icyo bakora mu rwego rwa, ariko nishimiye bari abakristo bavuze yuko bidakwiriye, naravuga bati muduhuze n'ubuyobozi twebwe turebe niba hari ubutaka twatera inkunga yo kumwubakira tugafatanya n'ubuyobozi, niyo butaranaboneka nanone twatera inkunga ku buyobozi n'abakodesha buzakina no kurya n'ibindi nk'ibyo ngibyo twafatanya n'ubuyobozi intangiriro y'ubuzima rwose. hari na wa mama ufite akana kavukanye ibitsina bibiri nakugira ngo waramubonye mu makuru bamukorera ubuvugizi, nawe umuntu yashima cyane abantu batangiye kumugeraho kuko narabibonye ko batangiye kumugeraho. Ni bisexual cyangwa ni hermaphrodite, numva ari buryo mu buryo busanzwe kimwe bakakidesactiva ariko ngo bisa nkaho byagoranye cyane cyabaye disabled, ariko n'ahandi hose ntibyakunze ahubwo agira ibibazo bikomeye cyane by'ama infection bimusaba ngo agapira ariko gahenda ku buryo mama we yaravuga ati rwose ubu ngubu amafaranga nshizeho asigaye ni mu maboko yabigira neza, ntabwo biba byoroshye. hanyuma umuntu yashima abantu batangiye kumugeraho kuko batangiye kumugeraho. hari n'umwe mu bajyanama b'akarere ka Gicumbi kuko yavuze ko akomoka mu Miyove, ubu nawe watubaje ati mumpuze nawe kandi baravuganye. Ni byiza ko abantu burya batabara nta kibazo. hanyuma nandi kuvuga kuri aba bakecuru niyo mpamvu duse tuzamura ikibazo uvuga ati abakecuru bagangitse kandi akarere bo bavuga ko ntabwo babibabwiye mpari ariko bavuga ko uwari meya Nzaramba babwiye ati murabona ingurane. Reka tubanza tujye ku kintu ubwo byose biraza bikajya ku itegeko rya expropriation. Itegeko rya expropriation ngira ngo ryatowe niba ritaranavuguruwe niba ari muri 2013 n'uva aribwo rishobora kuba ryaratowe, ryarije kugira ngo risubize ibibazo byari bihari cyane cyane mu bijyanye n'uburyo abantu bashobora guhabwa ingurane ikwiriye bimurwa ahantu hari imitungo yabo kubera ibikorwa by'inyungu rusange. Iryo tegeko rikavuga sindifite ariko ndaryibuka ndaza kurivuga rikavuga n'ibikorwa byitwa iby'inyungu rusange. Nubwo hagiye haba amakosa menshi n'igikorwa cy'umuntu ku giti cye agashaka kucyitira inyungu rusange kugira ngo agerageze kutajya muri negociation n'umuntu kuko byahenda hapuri ku itegeko rigena agaciro gakwiriye k'indishyi ikwiriye. Aha rero kuko ijambo ikwiriye ryongerwa mbere na mbere ibikorwa by'inyungu rusange ni umuhanda, ni ibitaro, amashuri, amasoko, n'ibindi za ruhurura, amarimbi, gereza, ibikorwa by'amazi, umuriro w'amashanyarazi n'ibindi by'itumanaho. Ariko nanone bigashoboka yuko n'igikorwa cy'abantu bishyize hamwe gishobora kuba icy'inyungu rusange. Urugero, abantu bashobora kuba ahantu harateganyijwe ko hagomba kubakwa amazu y'ubucuruzi manini ashobora gutanga akazi ku bantu benshi kandi mu by'ukuri bigaragara yuko hazaba uburyo abantu b'export icyo gihe bashobora gufashwa hakaba kumvikana ku nyungu ikwiriye. Icyo ngaruka ho ngikirera itegeko rivuga rigena n'igihe iyo nyungu ikwiriye itangirwa, ngira ngo nicyo tuganiraho hano. Yego, itegeko rivuga yuko ndumva ari iminsi 120 n'iminsi 90 ni iminsi 120 amezi atatu se ane ndumva ari atatu niba tarane hagati yaho ngaho ubwo kandi bavuga ko iyo birenze wongerwaho 5% cyangwa se yakongera rimwe no gukorwa iyo expertise. Ni ukuvuga ngo rero inyungu ikwiriye igenwa iyo hazanye umugenagaciro, urumva, akagena agaciro k'ibikorwa byari biri aho ngaho, hakiyongeraho, urabyumva, yego, igihe cy'uko nyiri uwo mutungo ashobora nawe kuba yajurira ko atanyuzwe n'ibyagenwe n'umugenagaciro wazanywe, aribyo bita contre expertise akaba na contre expertise. Yes. Hanyuma rero ibyo byamara kumvikanwaho amafaranga yagenwe nyirayo akayabona mu gihe twavuze haruguru mu minsi ngira ngo 120 hagati y'120 na 90 no varimo. Ariko iyo minsi iyirenze nyiri umutungo ugiye gukorerwa igikorwa cy'inyungu rusange yemerewe inyungu z'ubukererwe zingana na 5%. Na 5% ku mwaka, ku kwezi, ariko nuva ari ku mwaka kuko hari n'igihe bigeraho agasubirana imitungo ye, hakaba n'igihe bigera akaba yasubirana imitungo ye. Ibi rero iri tegeko niba ari itegeko ryabaye abused kuva ryajyaho ni iri ngiri.
itegeko rya expropriation bavandimwe ntiryigeze ryubahwa. Ahangaha rero ngira ngo biranagaragara yuko mbere na mbere ari challenge ikomeye cyane ku nzego z'ubutabera, cyane cyane n'inzego nyubahirizategeko. hanyuma utekereza kuko uvuze ubutabera, utekereza ko ari iki cyaba gituma abaturage baba bagomba guhabwa ingurane wenda ikwiye nguye gikwiriye iyo batayihawe? Utekereza ko ari iki cyaba gituma batitabaza inkiko? Ni ukutamenya, rimwe na rimwe ni ukutamenya. Kuko ahenshi twagiye tubona ntabwo abantu bava muri bo ngo asohoka agenda agana urukiko avuga ati ariko imitungo yanjye. Harimo ikintu cyo kutamenya. Ikindi cya kabiri hakabamo ngira ngo no kubaha kw'abaturage no kugira icyizere wenda inzego, ariko icyo cyizere kitubashywe na none kundi ruhande kiraza amasinde. Ndatekereza yuko dukwiriye mbere na mbere kubahiriza amategeko. Ibi bintu umujyi wa Kigali ukwiriye kubikurikirana vuba, hato abaturage batazawujyana mu nkiko mu buryo bw'amaherere kandi byakabaye bitarageze ahangaha. Ndumva ari ibintu byabaye uturere tukiriho mu mujyi wa Kigali. Ibi rero ndatekereza ko abaturage mu by'ukuri bakwiriwe, abahabwa iyo ngurane yumvikanyweho y'inzu bazihabwe, n'abahabwa amafaranga bayahabwe bive mu nzira bitarinze kujya mu bintu birebire. Yego ushobora kuvuga uti nta nyandiko yanditse hari, ariko mu gihe aho bari hagaragara hafashweho birumvikana, kuko byaba binateye n'isoni kuvuga ngo ubuyobozi bwaraje bufata icyemezo kitagira inyandiko n'imwe. Ibi nabyo ntabwo ari byo, kuko ubutegetsi ibikorwa byose mbere na mbere bikorerwa abaturage. Abaturage, iyo tuvuze abaturage, they are sovereign. Sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda. Birigenga, umuntu ku mutungo we ntavogerwa. Abaturage bo ubwabo mbere na mbere tuve n'ibyo mu mutungo, ni ukuvuga ngo ibikorwa byose bikorwa mu nyungu z'abaturage. Okay, noneho reka tugaruke cyane cyane ku hantu dukunda kubona umujyi wa Kigali ugaragara cyane cyane muri ibintu bya expropriation cyangwa se mu gukuraho ibikorwa runaka. Si rimwe si kabiri twabonye abaturage bavuga ati ariko twe ibintu byacu badukuyemo ariko ntabwo twahawe ingurane. Wenda ikazaboneka nyuma y'imyaka myinshi ariko ikaboneka ariko batariherewe igihe. Hari abari abakecuru bavuga ati twe turaganyitse. Hari ahandi mperutse kubona ku yandi mateleviziyo ya hano mu Rwanda barimo kwerekana hariya hitwaga kwa Mirimo. Muri iyi minsi barimo kuhasenya bya Caterpillar biri gusenya, ariko abantu barimo kuvuga ngo icyemezo cy'urukiko umujyi wa Kigali ukirenzeho. Umujyi wa Kigali icyemezo cy'urukiko cyavuga ko aho hantu bahari kuko hari, ahubwo bakagura inyuma yaho kujya amazi ajya abona uko agenda. Ngo ni icyemezo cy'urukiko niko bari kubivuga, ariko wari uhari bakababwira ati njyewe ibyo si byo bambwiye kuza gukuraho ibi ngibi. Nkibaza kuki umujyi wa Kigali waba ukunda gushyira mu bikorwa ibintu binyuranye n'ibyo abantu batekerezaga? No, ntabwo ndi bugire commentaire kira ku byemezo by'inkiko. Rwa rugero rumwe nari ntanze. Yes, ntabwo ndi bukomante ku byemezo by'inkiko. I'm sorry to say so. Sibyo? Mu bwigenge bw'urukiko n'uburyo imiterere y'imanza n'ibindi byose, ndumva hari inzego, hari urukiko rw'ubujurire, hari umuvunyi, hari ibindi, ibyo sindi bujye kubijyamo. Icyo ndi buvuge ngiki. Hari uburyo bubiri. Ubwa mbere bukomeye, kumvisha abaturage impamvu z'ibikorwa mu nyungu za twese, kuko umujyi ni uwa twese. Si umujyi wa Kigali si utuye muri Kigali gusa, kuko n'abahandi baza uyobora gusa, yewe n'isi yose. Reka mbivuge muri ubwo buryo, sibyo? Icyo cyo tugomba kucyumva mbere na mbere. Iyo mobilisation kumvisha abaturage yuko ibikorwa bikorwa mu nyungu z'abanyarwanda bose n'abaturarwanda. Iyo mvuze abaturarwanda mvuga buri muntu wese uri ku butaka bw'u Rwanda. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kubahiriza amategeko icyo agena, kuko nta n'umwe uri hejuru y'amategeko. Kubahiriza icyo amategeko agena ni ukuvuga ngo niba itegeko rivuga riti aba bantu baraba exproprié,
bishyirwe mu gihe runaka reka ibyo bintu bikorwe. Indi nama nagira abakora expropriation rimwe na rimwe kugira ngo badashyira abantu ahantu mu bihe bibagoye bikakaye, urabyumva neza, nuko batakwihutira gukora expropriation mu gihe bigenwa n'amategeko batabifite, ndavuga amafaranga y'ingurane. Bityo mushaka kuba mutereka dukureho urabikuraho, ariko amategeko agena iki? Byakabaye biba niba ugiye ku expropriate abantu uba ufite amafaranga yo kubaha ingurane yabikwiriye mu gihe kigenwa n'amategeko. Ibi byose ntabwo twazabibona. Kwirinda resistance nanone rimwe na rimwe abaturage bashobora kuvuga ati ndi comfortable nari mafite imiryango yanjye ne wenda niba ngiye ahandi sinzayibona n'ibindi, aho none navuze ya sensitization. Ariko nanone tumenye natwe yuko rimwe na rimwe kwinangira biragoye. Urugero rwa hafi ndagugero, genda urebe la Paris, iriya pariti yose yagiye yaragiye. Genda urebe Mityazo aho bari bafite nuza yabo havuyeho, si uko bari biyanze, ariko kumvira no kubaha amabwiriza. Tubyumve niba bavuga batahani mu gishanga cyane mu mbago z'umuhanda, emera ibyo baguhaye mu gihe ubigenwa n'amategeko. Nutanyurwa nawe ukoresha contre expertise, nimutanyurwa mwese murebe inkiko, kuko tugira umuco mwiza wo kubaha amategeko. Okay, none se ariko ibintu mbaza wahamagaye meya ko atajya yanga ukabimubaza, ubundi wabimbaza ngende meya w'umujyi wa Kigali reka nkubaze, kuko reka nkubaze nawe meya nawe wamuba ko usanga hari ahantu bakora ibikorwa runaka. Ntabwo ngusuka mbe meya mutangire kungendaho namwe mwire muvuga ngo meya twiwe tuguhamagara ko usanga hari ahantu bagiye gukorwa ibikorwa runaka, ubuyobozi ukabifata ikibazo ukabakira icyago, abantu bakishyurwa bakagenda neza mu mahoro n'umutekano nta kibazo kiri kivutse. Ugasanga ahandi ibyo kwishyura bisa nkaho bitabarimo, induru zikavuga, abantu bakagenda bijujuta, nyuma y'imyaka runaka bakabona kwishyura. Ugusubiza utagiye kure warataka kubaza ikibazo byaba biterwa n'iki? Ese hamwe hari abayobozi bafite intege, ahandi akaba ari abayobozi badafite intege? Ese bakura si hamwe si mu bigega bya leta? Mutabaruka ntabwo amafaranga yose ava mu bigega bya leta. Ikizatuma haba ibibazo binakomeye cyane ni bamwe mu bayobozi bashaka kwigira abakomisiyoneri b'abashoramari. Aho niho haba ikibazo. Ngira ngo iki kibazo kiva aho usanga ahantu ibikorwa bigiye kuhaba ari ibikorwa navuze icya gatatu cyagiye mvuga ibikorwa by'inyungu rusange. Nongera ikintu mvuga nti however hari igikorwa gishobora kuba cy'abantu b'abashoramari ariko kikaba inyungu rusange bitewe n'akazi bazatanga uko kangana. Tubyomeranye ibyo byose, kuko niba umuntu agiye kubaka hoteli ntabwo ruvuga ngo abanyarwanda bose babifiteho access nko bagira ku mashuri cyangwa imihanda, ariko akazi umusoro uzasora wa musoro ukagaruka ukagira abahinzi babo bose bagurisha. Ibyo nacyo ni igikorwa cy'inyungu rusange. Ariko ikibazo rero kiba mu kubishyira mu bikorwa muri negociation y'abaturage. Hari ahantu umushoramari aza akagaragaza umushinga we bikagaragara ko ari mwiza ku gihugu n'abaturage bose bazunguka. Hakaza ikibazo rero bakavuga bati kugira ngo tubone ubutaka iki gikorwa kizakorerwaho, kuko usanga rimwe na rimwe ubutaka buhenze, bakavuga ati se ko tugiye gusura wenda miliyari 100 mu Rwanda, bakereka icyo bizamara muri job creation, sibyo, mu gutanga akazi n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ubuyobozi dizo akarere kavuga ati mushakire umushoramari wenda ugiye gukorera mu karere runaka, sibyo. Akarere kavuga ati sawa, nta karere kanga amajyambere kavuga ati sawa rwose ubutaka turabushaka, bakajya kureba abo expropriate. Bagerayo akarere rimwe na rimwe ntigafite nayo mafaranga, ariko kubera icyo kintu kavuga bati umuhigo tuwese ko tugiye ishoramari mu karere rigiye kuza, ndashaka unyumva neza. Bakareba ahantu heza, bakereka hashoboka, umushoramari akavuga ati voilà hano. Akarere ntigafite niyo budget, yewe na Minikofi did not budget for that. Ikibaho ni iki? Umushoramari ashaka gutangira ibikorwa kuko ya president umushinga yo ku rwego rw'igihugu, ahitamo uremerwa naza uko anagaragaza na profitability yawo. Ku ruhande rumwe you understand that, ariko ku rundi ruhande we are making big mistakes. Gute rero akarere kakajyamo kagura abaturage kati yes hano turaba expropriate
bakababarira bakasinya, yewe bagatangira bakavana n'ibyari bihari, bagatangira gupreparinga site ibyo bintu bizakorerwa. Abaturage nta faranga, ibikorwa bigatangira nta faranga. Urabyumva? ahari se ntibyaba biterwa nuko uturere twishyiraho umuzigo utari ngombwa uti gute? Kuki batari ko mushoramari we ku giti cye n'abanyamategeko be yiyizire yivuganire n'abaturage bene imitungo? Ahubwo ushaka utanyumvise. Biri uyu munsi wa none ibihugu byose ku isi birarwana no kureshya abashoramari, investors. Ndabyumva. Rero no kuvuga ngo investor araza akavuga mwebwe icyo muduha ni iki kugira ngo tu investing ibingana. Dufata urugero, Sony irashaka gukora uruganda mu Rwanda rukora amateleviziyo, rukora amaradiyo, rukora amakamera, rukora kugira ngo rube hub bakorere mu Rwanda, banagurisha hanze y'u Rwanda. Igihugu kizabona iki? Kizabona amadovize, abanyarwanda bazabona akazi, imisoro iziyongera, igihugu kizabyungukira mu gihe kirekire. Urabyumva? Kugira ngo no umushoramari atagucika, kugira ngo Nigeria burya niba hari ikibazo abakoroni baduhemukiyeho na n'ubu ngubu, nzabwira n'abuzukuru banjye nimba nkiriho kugira ngo bazarwane nacyo, kugira ngo batekereze kugira ubwenge bwinshi cyane kurusha ubwo dufite uno munsi, ni ukutwima ubutaka. Uyu munsi bakavuga bati okay, turaje Nigeria, u Rwanda turarwemera, ni igihugu gifite ibintu byose biri kuri gahunda. Icya mbere umutekano, icya kabiri nta ruswa, urumva? Icya gatatu ariko tukagera kuri cya kindi, ubutaka burihe. Ni ukuvuga ngo twebwe amafaranga turayazaniye iwanyu, turashaka kuza kuhashora maybe 5 billions. Ari n'amafaranga akomeye cyane. Mu myaka 10 turashyira miliyari 5 z'amadolari. Urumva amafaranga kunangana? Wabibara as economist babijyamo bakareba bagasanga ari ikintu cyiza cyane kitagira kugisa. Kavuga rero ati condition murambo butaka. Hanyuma se urumva uko bigenda, hanyuma challenge ikaza ikajya ku karere. Harimo abashoramari baza bakiyumvikanira nabo, nabyo birashoboka. Ariko hari umushoramari byanze bikunze ugomba kumufaringa ubutaka. Icyo tuvuga byose, the bottom line is reka tubyemere, tunashake nayo mafaranga tubikorere ku gihe, ibibazo bikemuke. Wari uzi ko mise niyumvamo ko hari ibihugu bimwe na bimwe bishobora kuzatekereza ibifaranga bizanwe n'abashoramari, bakabitekereza bakanabona mu biganza byabo kurusha uko babona abaturage babo. Erega ayo mafaranga reka twumvikane kurusha uko abaturage ukabagurisha. Itonde ndashaka wumve ibi bintu wibifata mu buryo bumeze gutyo. Igihugu icyo ari cyo cyose kibitekereza mu nyungu, ndavuze mu nyungu. Iyo babaze inyungu abaturage bazabonamo ibyo bintu uko zingana, basanga ari inyungu nyinshi. Ariko ntituvuze yuko izo nyungu kuri benshi zikwiriye kuba distraction kuri bake, bamwe na bamwe. Understand me? Ni nayo mvuze n'itegeko rabigaragaza neza. Reka amategeko ibyo avuga tuyubahirize, ubundi ibibazo byose ntabwo bizongera kuza. That's what I think. Bazabisobanura cyane. Hari ibitekerezo byinshi cyane. Dutumikira badutumye gatose cyangwa amasara dutwara. Kandi dukomeze ibitekerezo. Undi ati mwaramutse TV1 ni urubambye ngwe die harder. Yes. Reka mbabwire hano mu Rwanda nta ba opposition bahaba. What the hell is the opposition? Ureba abaturage badufata uko bashaka, ngo ntago tugomba kuvuga ibaze kwimura abaturage utazi aho bari bwerekere. Ni ukuri abaturage bo hasi hamwe n'urubyiruko nta jambo tugira. Baretse gato muvuga ko nta ruvugiro mufite, ubu muza abantu bari mu kureba televiziyo ukuntu bangana. Understand? No kuba tubiganiraho, it is the way. Uruvugiro. Guy, we do represent you here. Icyo utekereza, hari abantu bajya bafata ibintu ntibamenye dynamics of politics. Uyu munsi niba mushaka kugira icyo ntekereza cyo, burya nubwo wagira opposition ikomeye gute, opposition inshingano zayo usibye izo nabonye muri Afurika ziba zakitinga as a pressure group kuri leta no kwigira inama mu by'ukuri bona bitari byiza. Yego. Ariko tuvuze societe civile iri active, nabara ko na media rero ishobora kuba part of, ni ikenewe cyane kurusha n'ibindi byose. Icyo tuvuga, we need societe civile iri stronger. Urabyumva? Rimwe na rimwe inagira n'uruhare mu kureba amategeko agiye gutorwa mu nyungu z'abaturage, kuko hari igihe amategeko atorwa afavoringa people in power
kurusha interest of the people. Aha rero sosiyete sivile niba igomba kuza ikavuga iti no, iyi bid turabona gutya na gutya, hakabaho opinions. Uyu munsi dufite ibibazo bikomeye cyane aho bid ya sector yacu itari strong, n'abayirimo badafite ubushobozi bwo gufata ibintu ngo babicukumbura ingingo ku yindi. Uyu munsi wa none sosiyete sivile yacu, I don't understand, nabo ubwabo bashobora kuba badafite n'ubwo bushobozi. So ikibazo dufite, it's not about the opposition, it is all about how we understand things. Ariko imiyoboro yo kugaragaza ibibazo ntabwo yabuze, ariko abashobora kubifata bakabijyamo kugira ngo n'umuturage yumve. Hari n'ibikorwa abaturage beza byiza ariko ntibabyumve. Nk'ubwo hari umuntu wavuga ati urumva niba ayo mahoteli aje agiye no, aje mu nyungu zanyu. Iryo shoramari rirakenewe, n'impamvu leta iryemera ni ukugira ngo ingaruka zaryo, icyo twita domino effect, igere ku baturage bayo. Hari ikintu tugomba kuzamenyera, tukwiye kumenyera ko niba ari hoteli wubatse mu gace, ntabwo ari ngombwa kujya kunywera muri iyo hoteli niba nta bushobozi ufite, ariko izagura za nyanya, bagure bya bijumba, bagure ya mata, n'abana banyu ariko bahakore. Yes, n'abajardiniye nebo nko mubita sakazisi baze bakore. Ibyo rero bitekereze mu buryo bwa dukwiriye gutekereza. Nabivuze, niba hari ikibazo twagize gikomeye cyane, nabafashe igihugu bakagisiga kuri gihanginze ahantu aho turi ubu ngubu. Wabonye ariko ubwenge, icyo tugomba kumenya twebwe, tugomba gukoresha abana bacu bakaba bahanga mu buryo burengeje ubukenewe. Ibyo dukorera hano tukagenda tukaguka tukagera ku isi yose. Iby'ubutaka byo ntibishoboka, ntabwo tuzagura igihugu cyacu mu bundi buryo. Ariko icyo dutekereza noneho, imitekerereze yacu igomba guhinduka, tukaba bahanga, tukava muri ibintu byo kuganya, tukareba ese niba tudafite ubutaka, service industry zatwitiriza ibingana iki. Uranyumva neza? Aya mahoteli ubu nibwo abantu nibwo babonye yuko akamaro k'amahoteli n'ubukerarugendo kari kahatse ekonomi yacu ku buryo bukomeye cyane. Jya Musanze urebe, people are crying. Hari n'ikindi kintu abantu bibagiwe, kujyana abana mu mashuri y'imyuga. Uribuka ko hari abantu bajyaga baseka abantu bajyana abana mu mashuri y'imyuga? Ntubiziho? Ahubwo se bisa n'icyo aho. Sinabikubwiye ko hari abantu birirwa baseka bari ngo bajyanye abana kwiga imyuga. Ubu ni muri covid, imirimo myinshi nihagaze. Abize imyuga bari he? Abize ubwubatsi bari kubaka, abize kudoda bari kudoda mu nganda hariya, abize amashanyarazi bari kuyakora. Abandi turaho dutegereje bati bazafungura ryari. Ikintu nshaka kugira nkubwire, ejo nibwo navugaga, sinzi warabyumvise ko education system twatangiranye itadufasha gatolo. Ibi nabyo biri muri modernization of education ibereye isubiza ibibazo dufite uno munsi n'ibizaza ejo. That's how the nation is built. Okay. Nuko ibihugu niko byiyubaka. Dukomeze n'ibitekerezo. Urati bonjour, ni Jean Paul Bweramvura mu Gitega. Nge ndumva hatabaye guhotera bimurwa bakabanje guhabwa ingurane mbere kugira ngo babashe gushaka ahandi bakwimukira, bitari ibyo ukaba ari kubahohotera. Itegeko niko rivuga. Itegeko niko ribivuga rwose. Ahubwo nibaza kuki aya mategeko atubahirizwa? Why? Yaravuze ati ko mutadusubiremo inkuru ivuga abajura, niba abajura twavuze muri press review i Musanze ngo bita ba California batawe muri yombi ngo hari bazonza abantu. Undi ati nge uko mbyumva ndi kumwe na Kensi, ariko ako karere nikaze kimura abantu babwire ko bazishyurwa mu mwaka cyangwa mu myaka 2, babaha igihe kandi bacyubahirize, utimuye abantu ntacyo muvuganye. Undi ati hano Isovu ihuye abaturage guhera ejo hashize bahagaritse bacukura umuyoboro w'amazi kubarimburira imyaka ntangurane. Ariko subwa kabiri tubonye ihuye abaturage bahagarika ibikorwa bya WASAC. No mu byumweru nka 3 bishize hari nkuru atambutse hano abaturage barimo abakecuru bari bashyize ikintu cy'ibariyeri ahantu mu kayira bavuga ati hano muri kutwangiriza. Ubuyobozi bubijyamo barabishyura, ibikorwa birakomeza. None ndabona hano nabavuze ngo hariya Isovu abaturage baguhereje bahagaritse abacukura umuyoboro w'amazi barimo kubarimburira imyaka ntangurane. Nuko amasaba yagiye tuvugishe meya. Uyu ngo akavuga ati mbere ko tugenda avuga ati bonjour, ati ntabwo nayishyura, ati kuko n'uwari wishyuye umwaka wose bavuze ko
azishyura igihembwe kimwe, ati mwongereho ahubwo ayo twatanze n'ibiryo byaguzwe, ati byahereye hehe, ati byabaye ibiryo by'abayobozi b'ikigo, ati rero ntayo tuzishyura. Umubyeyi ko akaze usara byabaye aho umuntu yishyura umwaka wose akavuga ngo utahuzishyura wose nanone, no ngira ngo ibyo ntabwo ari byo. Aha, burase ntitugiye kugenda, iminota yabaye se tujya afite iminota 2 uko bitekereza amasaha yageze n'isaha ifite ikibazo. Okay, reka dusoreze hano. Abashaka iki kiganiro kukigarukamo kukireba neza cyose, ingingo kuyinduka cyumva ugashira ipfa, ugatanga n'ibitekerezo bidufasha kongera kuvugura ibyo dukora, jya kuri YouTube channel ya TV1 Rwanda, subscribe, unakomeza utanga ibitekerezo byawe kuko biduha imbaraga mu bikurikiyeho. No kuvuga ngo iki kiganiro nyuma y'amasaha make murashobora kukireba nanone ingingo kuyindi kuri YouTube channel yacu. okay, Merci beaucoup.